So guys, behave byiza cyane rero kuri mwe mwese mudahwema kutugaragariza ndetse no kutwereka yuko tubana bya buri munsi papa wanje. So none ukuvuga ngo nindimo nikatisha muri ino mihanda, bro, nayo imaze iminsi nimo nikatisha, ndimo nshaka kumenya wa one se Chris izi iki niki. Ariko ubundi mbere kugira ngo nkomeze bakanze subscribe bro, twite tukomeza nkwereke. So murabizi yuko hari hamaze iminsi rero hari gucicikanwe ko umuniswa Chris Easy ayaba agiye gusinya muri 1.55 ya Coach Gayer. So ibyo bine birimo bintu ku bantu mukurikirana imyidagaduro bya bimaze iminsi mwibaza ngo ese yaba agiye kuva muri Giti Business Group. Ese bya ibingibi byaba bishatse kuvuga iki? Se ibingibi ni ibiki? So ayo makuru rero bwo twaje kubicukumbura, twageze aho twibariza Chris Easy adutama ukuri kwa nyako. So reka tugaruke ku bya Chris Easy byanyabyo tumenye ngese koko yaba agiye kuva muri 1.55 cyangwa se ni bimwe byanyu papa wanje. Ni ukuvuga ngo rero yingi ni umwami umwana official, of course nyine ni umwami muto cyase nyite musaza wabo. Nimero yanjye ni 0785478581. Imana ikomeze umugisha mu mwese muri kudushyigikira, kandi Imana ikomeze ihumugisha mu mwese mwakanze subscribe kuri no YouTube channel yacu. So papa ni ukuvuga ngo rero umuntu witwa Chris Easy yigaramye cyose yagiranye ibiganiro n'itangazamakuru, yigarama ibyo kwinjira muri 1.55. Amaze iminsi muri kubyibaza, mwabonye hari channel ya 1.5 indirimbo ngo Chris Easy Rose kana iki niki. Reka rero mbabwire ubwo twagiranye ibiganiro na Chris Easy bimwe mu byo yatubwiye. Chris Easy rero yaguye mu kantu ubwo itangazamakuru ubwo yari ari imbere y'itangazamakuru ari kubazwa yuko yaba agiye gukora muri club ya Coach Gayer cyangwa se yaba agiye kuva muri Giti Business Group gukorana na Coach Gayer uyobora 1.55 ibarizwamo Bruce Medi, Hermet ndetse na Rose Kana. So ni inkuru yari imaze iminsi iri kugenda igarukaho cyane ku bantu baba mu myidagaduro umunsi ku wundi, bavuga yuko umuntu witwa Chris Easy ari umwe mu bahanzi baba bagiye kuba bajya muri 1.55. So rero ni ukuvuga ngo 1.55 byavugaga yuko yaba ihanze amaso muri iki gihe umuntu witwa Chris Easy. Hari abavugaga yuko rero hari abashinzwe gushaka abahanzi muri iyo nzu baba bageze kure ibiganiro na Chris Easy, ni ibiganiro bikaba bigeze kure hamwe n'abantu bashinzwe gushaka abahanzi bagomba kujya muri iyi nzu ireberera inyungu ba Bruce Melody. So bakavuga yuko rero ibiganiro byari bigeze kure mu ibanga rikomeye cyane. So ni ukuvuga ngo ubwo Chris Easy yaganiraga rero n'itangazamakuru kuri uyu wa gatanu, yakomoje ku bimaze iminsi biri kuvugwa, ashimangira yuko amakuru yo kuva muri Giti Business Group ya Junior Giti atariyo. Aravuga ati njye na gahunda mfite yo kuva muri Giti Business Group. So ni ukuvuga ngo rero Chris Easy yavuze ati navuga yuko umukire cyangwa se undi muntu ufite ubushobozi waba umanga amaso byaba ari ibintu byiza cyane kubona ko hari abakire bamanza amaso cyangwa se abantu bafite ubundi bushobozi bifuza ko njye nawe nabo twakorana. Ntabwo rero na kuba rero ushaka kumvana aho ndi ubungubu byaba ari ibintu feshi gusa ntabwo ari byo, ari ntabwo navuga yuko ari byo kuko ubungubu. So ni ukuvuga yuko ubungubu nta gahunda mfite yo kuva muri Giti Business Group. So ni ukuvuga ngo muzabanze murebe abo turi kumwe n'ibyo turi gukora kugeramo imbaraga kugira ngo ibi bintu bikomeze kumera fresh. Mana ibintu bintu mvuze ni mushaka ko mutabisobanukiwe neza. Chris Easy ubwo yari ari mu kiganiro n'itangazamakuru kuwa gatanu we yavuze yuko nta gahunda afite yo kuva muri Giti Business Group. So ni ukuvuga ngo niba hari umukire waba umuhanze amaso cyangwa se undi muntu ufite amafaranga, ati ni ibintu byiza cyane azareba abo turi kumwe n'ibyo turimo gukora
akongeramo imbaraga muri bya bintu turimo dukora. Niba ufite ubushobozi ukaba ufite uri umukire cyangwa siringagari, wowe uzaza wongere mu bintu turimo dukora bigire imbaraga kurusha uko byari bimeze. Ku rundi ruhande rw'iyi sosiyete ya 1.55 iherutse gutangaza yuko bageze kure umushinga wo gusinyisha abahanzi bashya bazaba basanga Bruce Melody, Element na Rosika na muri no company cyangwa muri iyi nzu ireberera inyungu bano bahanzi. Mu bahanzi rero bashyirwa imbere mu majwi cyane bashobora gusinyishwa muri 1.55 harimo nka Kenny Solo, Chris Easy, Kevin Kadey y'amanu ndetse n'abandi bitezweho kuzamura ibendera ry'umuziki nyarwanda ku ruhando mpuzamahanga. So nuvuga ngo rero bya Chris Easy nuko uko bimeze, kanze nkwereke, kanze tunigaruke ku rwibutso rwa Green P afite ku bukwe bwa mukuru wiwe The Ben. Kanze ayo makuru tuhita tuyinjiramo mu kanya gatoya. Niba wamaze gukanda subscribe, reka nkubwire ngo ewan kude shapo kuri wowe uri gukomeza kudushyigikira ndetse no kutwereka yuko turimo tubana bya buri minsi n'umwana w'umuhungu umwami w'umwana official. Of course nyendo umwami muto, reka mbabwire ngo imiro yanjye ni ya yindi ni 0785 7 5 8 6 1. So iyo ushaka kwamamaza ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi, iyo nimero wamamagaraho byaza gukunda. Bibutse yuko hari filimi nshyashya turimo dutegura, wifitemo impano yo gukina filimi, wumva ushaka kuva mu mwakiteri mwiza cyangwa se umwakitirise mwiza, wumva hari inkunga washyira wari